ukuvuga watangiye ufite nk'imyaka umunani. Ndumva ari sawa cyane cyane. Hanyuma ninde mucuranzi wemera? Nimerewe arusha abandi bose? Dr. Bea uramuzi? Ndamuzi. Iwe ntumwemera? Nawe ndamwemera gusa. Okay. Merewe yo murusha? Okay. Uko nawe uzi gucuranga pad neza uzishyiramo ukayicuranga? Je pad sinyikunda cyane. Sinkunda kwishyiramo cyane. Pad ni abantu batazi umuziki cyane. Ndumva uri umuntu mukuru. Uri umuntu mukuru mu bitekerezo. Bea niwe nza numva nawe agaya abantu bazacuranga pad. None ndumva nawe umushyigikiye. Nibyo? Yego. Niki uzobona nyine kibi cya pad? Uzobona ari iki? Bazashyiramo utupad tw'indirimbo cyane. Bea kabagaye. Bea kabagaye. Nawe kabagaye. Cyane. Thank you.
aho bitameze neza reka tubifurize kugubwa neza nkuko mubizi hari ibintu birukora kwarinda usaza utaricuza icya mbere ni ukwakira Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe icya kabiri ni ukora subscribe kuri King Pass TV nkuko mubibona rero twakiriye umwana muto ya cyane ufite impano idasanzwe afite impano nk'imyaka wenda nka 50 ariko ndibaza ko adafite n'imyaka irenze 10 reka tumuhe ikaze atwibwire hanyuma twinjire mu kiganiro tuguhaye ikaze witwa nde nitwa Ernest Alphonse ufite imyaka ingahe ufite imyaka 10 10 ukora iki ndacuranga ndakwigisha gucuranga papa mdogo merewe merewe nawe zacuranga yes hanyuma niki cyatumye wiga gucuranga na musanze arakwikanisa aranyigisha akazanyigisha ndabimenye wumvaga ubishaka cyane eh wumvaga ushaka kwiga cyane niki cyaguteye kwiga piano nabonye akana tungane kaza gacuranga muri telefone ya papa nahimbira papa mdogo ngo tuzojane anyigishe anyigisha ndabimenye asante cyane wabyize nk'igihe kingana gute k'imyaka ibiri k'imyaka ibiri ukuvuga watangiye ufite nk'imyaka 8 ndumva ari sawa cyane hanyuma ninde mucuranzi wemera nimerewe arusha abandi bose Dr. Bea uramuzi ndamuzi niwe ntumwemera nawe ndamwemera gusa uke uke merewe yo murusha okay uko nawe uzi gucuranga pade neza uzi wishyiramo ukayicuranga Jesse pad sinyikunda cyane sinkunda kwishyiramo cyane pade ni abantu batazi umuziki cyane ndumva ari umuntu mukuru ari umuntu mukuru mu bitekerezo Bea ni wenza numva nawe agaya abantu bazacuranga pade none ndumva nawe umushigiki nibyo niki uzobona nyine kibi cya pade uzobona ari iki bazashyiraho utupade tw'indirimbo cyane Bea kabagaye nawe kabagaye cyane okay hanyuma uzobona umuziki uzakugeza he kugeza nshaje uzobona umuziki ari uzagusazisha neza bishuro kuri wiki uzawiga iki igifaransa sorry ntahinze ngo wafashe sesi ku ishuri uzawiga neza uri mu wakanga mu wa kane uzi uwa kangahe nabaye wa kabiri kumva uri umuhanga uzi uwa kabiri hari ubwo wari waba uwa mbere umva rero nkugira inama sibyo kugira ngo umuziki cyangwa se piano izaguteze imbere nuko utazareka ishuri siko byose uzaza ubyiga kandi byose ushobora kubikora bikagenda neza uziharanira kuba uwa mbere ntukongere kuba uwa kabiri siko kwiza uwa mbere akurusha amanota angahe uwa mbere kabiri cyangwa atatu ubutaha ndizera ko uzamurusha ejo bundi nibafungura uzaje mu wa kangahe mu wa gatanu uzaba utareneza ngira ngo imyaka 10 aya kuragenda neza cyane birumvikana ko uri umuhanga nyine turasibira ari ubwo ari waduhura kuraje rero mu bintu ukora haba gucuranga n'ishuri sibyo mu rugo bazagushigikira cyane iyo waba ucuranga bakaguha ifaranga uzi uzikoresha iki bakangurira amahuzo uziheza ababyeyi bakakugurira amahuzo cyangwa rero gusa nkazibaheza bagahaye imboga ndumva ufite ubwenge cyane
Nawe iyo bagutumiza basaba ifaranga cyangwa uzi ugenda gutyo ugacuranga ku busa. Sinzi ngasaba ifaranga. Tuzi usaba ifaranga? Uzubona gusa waziguhaye. Sawa cyane. Rero nkubwire, urabona bino bintu byo gucuranga, akenshi aba ari impano iva ku Mana, kandi bamucuranga nyine umuziki, utuma abantu banezerwa. Iyo utangiye gushyira ifaranga imbere, amavuta azashira cyangwa se kwa kundi ucuranga abantu bakanezerwa biza bigenda bishira kubera ko nibyo washyize imbere amafaranga. Uzi ugenda gusa ucurange, niba waguha amafaranga uyatore, ntukange ifaranga bazi guhaye. Kandi uracyari mutoya, ugomba kwanza kwiga cyane ugakomeza amashuri yawe ndetse n'umuziki. Ifaranga uzabanza ureke kuzikorera cyane, ziza ni amahoro, ariko umutima wawe utari ku ifaranga, sibyo? Hanyuma nta bandi bana mungana wenda baba bashaka kwiga bazabaza ngo bigishe? Benshi bazabaza nkababwira nta piyano mfite. Mugende nimba muri Betsaida, uwo umucuranzi wo muri Betsaida bigishe. Akagenda. Muri make wese umutima mubi gusa ahubwo no kutagira piyano. Noneho uba wumva abantu boguha piyano kugira ngo ubashe kwigisha abandi bana? Urumva ukeneye piyano cyane. Tubwire abantu badukurikiye bazaye kugurira. Ukeneye piyano nk'iyanga? Uzi amafaranga piyano igurwa? Noneho nimba uyikeneye cyane ibasabe, reba hano muri kamera ubasabe piyano bazaye kugurira. Siko kwiza? Ngaye basabe muzongure piyano nziza cyane. Sawa, urakoze cyane, ndizera ko wazumvishije. Kandi uyu mwana azi gucuranga, nzabacishirizaho agasirimba kibacuranze, mwumve ko abishoboye. Kandi piyano ntabwo ari ikintu cyabananira, n'umuntu umwe yoyigura. Hanyuma ukaza ukoraho ama exercice pratique zawe, ndetse ukigisha n'abandi bana. Uzi ubona abandi bana mungana bashobora kwiga bakabimenya, cyangwa ni ibintu bigoye? Bobimenya yego. Uzi ubona nabo bafite impano? Hanyuma wenda mu bantu bamaze gucuranga hano iwanyu mu Bwagiriza, uzubona ari inde wundi ubizi cyane kukurusha? Uzubona ari umuntu ware cyangwa uzubona bose ubarusha? Bamwe barandusha. Nk'abandi? Mbabazi na Fredi n'abandi benshi. Abandi benshi. Kennedy uramuzi? Fredi. Kennedy? Ndamuzi. Arakurusha cyangwa uramurusha? Sinzi. Azaze mwipime. Nawe Mozesi? Mozesi arandusha. Arakurusha? Sabune? Nawe. Ariko nawe uzabarusha numara kungana nabo, nugera mu myaka yabo uzabarusha nawe. Siko? Uzaza ukomeza kwiga cyane, ntukicare gusa ngo nuko wabimenye. Uzaza ukomeza wiga, siko kwiza? Hanyuma iyo mugiye gutarama baza baguha cyane ugacuranga, cyangwa ari igihe baza bagusuzugura ngo uri umwana? Bazaguheza cyane uko ubishaka. Taka nisugire uzo ucurangamo. Ndarigi niwe mucuranzi bafite gusa? N'indirimbo zishobora kuzicuranga? Nukeyasi ndazimenya neza. Sebeni? Sebeni? Nayo ni bukebuke. Nja kuyimenya gusa sindayimenya neza. Ariko igisirimba cyo umaze kukimetiriza? Aya ni byo kabisa. Nta handi uraje mu ivugabutumwa nk'i Bujumbura, turashika? Bujumbura? Nagiye ahandi gusa si Bujumbura. Wagiye he? Nyenganda niri kavumu hose naragiye.
gusa. Uragiye mu kihe giterane? Bari batumiye minisiteri azafu. Uyibamo? Kuri afishi wari uhari nawe? Aya. Gusa nari badufotoye gusa twe turi inyuma abana bayibamo. Kandi kaza karimbaga nawe kagacurangira. Twari inyuma twebwe yafotoraga abajya bakuru bari imbere gushyira kuri afishi. Okay. Ni byiza cyane, kuraje. Ukomeze umuziki niko kwiza, siko? Hanyuma uzubona wenda nushika nko hanze uzubona uzakomeza gucuranga cyane cyangwa uzaja gushaka ifaranga? Nzacuranga. Uzacuranga? Nta dosiye mufite? Muri Congo urahazi? Wavukiye hano? Ababyeyi babaga he? Mugahwera. Bazakubwira amakuru yawe? Bazakubwira ko hari heza? Bazumva bashaka kuramukanya cyangwa se kureba ukuntu bameze? Aya ni sawa cyane. Igihe n'ikigero uzagenda hari amahoro, ureba abantu ababyeyi bavukiye bakuriye, ni ahantu heza cyane, siko? Uzusengere igihugu? Tuzusengere igihugu? Uzaza ugisengera, niko kwiza. Ariko mu bisanzwe umaze kumenya gusenga cyangwa nawe turabimenya? Kennedy nguriya, Kennedy nguriya. Kennedy? Bimeze bite? Umeze mikorofone gato? Tumeze neza kabisa. Urakomeye wa? Ni amahoro kabisa. Umusore wawe rero twamuganirije. Yego. Wendizera ko bakuza abantu benshi. Abantu baranzi. Yavuze ati umuntu witwa Kennedy kuri piano, ati simbizi uko yondusha. Keretse umuntu wawe piano tukareba. Urumva iyo macho ikina neza? Iyo macho no ikina kabisa. Uwo musore ko mbona akazira? Uyu musore ameze neza. Uyu mwana ejo naramutegereye acuranga neza kandi afite kazoza ejo kabisa. Abantu rero abandi bacuranzi bagomba kumugwanya, bagomba kumuzamura bakamushyigikira. Ejo nkigera mu materaniro narabajije ngo nibanyereka wa mwana nabonye kuri YouTube. Baramunyereka ndamwegera ndamuramutsa. Ndamubwira ngo felicitation cyane ndetse mushakira n'umwanya. Abikora neza, afite iyerekwa cyane cyane. Wewe watangiye gucurangana gute? Njye natangiye gucuranga ndu umusore wa mukuru. Uzubone iyo uza gutangira umwana n'uwo mwana ugeze. Imba ngeze kure. Ugeze kure cyane kabisa. Ariko n'ubu nyine ngeze kure kubera ko ndakora. Nibyo, ugeze kure cyane. Hanyuma uwo mwana ari ikintu yavuze kiranshimisha. Nawe sinzi nimba ko bimeze. Yavuze ngo azagaye abantu bazacuranga fade ngo nta muzika uba urimo. Uyu mwana afite iyishuri. Yego, ubuzima busanzwe. Okay, pade ni nziza niko babivuga, ngo izamura amateraniro y'abera b'Imana. Ariko kandi hari abantu nabo barengesheje bazikoresha cyane. Ugasanga babuye amateraniro. Batwabuye amateraniro. None ugasanga hari abakunzi ba akompanyema baba bakeneye nabo ko bagezwaho akompanyema yabo. None ugasanga ntibayibajiriyemo akompanyema. Hakaba undi nawe ufite gahunda yo gufashwa n'iki na kitari. Ariko bakaba bacuranga gusa nyine, nawe urabyumva pade kugeza amateraniro arangiye. Ese nk'umuntu wenda ubizobereyemo ubona pade wenda igaragaza ubuswa cyangwa se n'iterambere nyine? Uko mbyumva n'iterambere ryaje, n'ivumbura
kandi warivumbuye nti tugomba kumugwanya tugomba kumushigikira ariko kandi muri domaine zose bagomba kuzikoraho ari accompagnement ari kitari na base ari yo pade nyine umuntu acuranga bivanye na mili yagezemo hari mili ugeramo ari uburyo ureba amateraniro bavangwa ya materaniro ndaya ha base gusa ni ncuranga accompagnement ndabanisha ibintu yego ya ndabyumva kabisa cyane hanyuma uyu musore waramubonye jo konto yacuranze ejo yacuranze neza umwana afite iyerekwa naramushimye kandi ndamushigikiye naza njewe ku paruwasi yiwacu kuri eglise bita pisima nzamuha gatuti urumva sha uzamanuka ibujumbura bagwa gatuti hanyuma musubize mikrofone turebe gatoya bagutekereza Kennedy wamubonye tubashakire match yawe nawe mwiza uwo mutsinda wabimenya wayigezeho hanyuma niko umukundira agacuranga neza agacuranga neza aya niko kuri hanyuma Kennedy umupeti twaganira ibintu byinshi yego wewe ejo wabonye abacuranzi benshi hano narababonye kabisa wabonye bageze ku yentambwe cyangwa se wabonye imikoranire yabo imeze gute abacuranzi bano bacuranga neza igisirimba vraiment bagicuranga neza ariko nsa ngo wabacishijeho ijisho ku kantu ko gucuranga indirimbo azo agomba kuzitaho cyane ariko abana bantu bacuranga neza pe mukunga ariko nako nako bagakoze ko kuba ari keza cyane mbese na muziki bakayimenya bagomba kwiga no gucuranga indirimbo nyina bakagerageza nabyo ni byiza ariko bisirimba wasanze ari sawa ni sawa bateraniro barayafite yose aya ni byiza cyane hanyuma umusore wacu gira wenda inama wo muhereza nk'umupianiste cyangwa se umuntu musangiye kariyeri ishobora kumukomeza wenda akazagera kure uyu mwana arimo bana batoya batangiye kariyeri yo gucuranga bakiri bato rero njyewe byaranshimishije naje umuhungu wanje witwa Christian teganya ko nzamwigisha afite nk'imyaka namara kwigira haruguru teganya kumwigisha piano akiri muto rero uyu mwana inama namugendera agomba guca bugufi kuko n'ubundi asanzwe aca bugufi akanasenga cyane yarangiza agakora igikorwa cy'Imana neza kuwiteze ko azagihemberwa kandi urabona ko aracari muto cyane kariyeri y'iwazo yikora neza azoja kunganira natwe azaba amaze gukora ibintu bitari bike muri inosi rero agomba gukora kandi akanasenga cyane na perezida umuyisi wacu Petero Nkurunziza yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo dukora dusenga tugira gute dukora nico gituma rero nako nakazi agomba gukora senga azagera kure kandi mbwira n'abacuranzi bagenzi bacu bagomba gushigikira uyu mwana muri kariyeri afite tubamusuzugure kubera ko akiri umwana muto jewe nigeresiritere namubonye abikora neza kandi numva ko ngomba kumushigikira mu muhamagaro wiwe niyo mpamvu nababwiye ngo nansanga ku iparuwasi wacu nzamuha gatuti kandi ni icano yacu n'uyu muvandimwe mugomba kuzamuyigeraho ga mugakandaho kandi mukareba ko nyine ibintu aba ari sawa sound yacu bimeze neza mubarikiwe sana urakoze cyane ugifite mikrofone uyu muhungu twavuganye nsanga adashobora n'ishuri cyane mbese ibyo wavuze gukora dusenga zose azabishobora yabaye uwa kabiri aya nigihe azaba uwa mbere hanyuma ari ikintu nshaka kumufasha mu gusaba abantu badukurikiye yavuze ngo afite ubukene bwa piano
akeneye piano ngo yigishe n'abandi bana bangana. Hari abana bazamugana ngo abigishe ariko akabura piano. Kandi nawe akeneye gutera imbere cyane. Rero gira ubutumwa wageza ku bantu badukurikiye, tumushakire piano, cyari mutoya dufite abadiaspora badukurikirana, idorari 1000 cyangwa se 100 ngahe, n'ubusa kugira ngo uyu mwana abone piano kamera. Ya, kuko uyu mwana abivuze, usanzwe aha iwacu dutuye abantu basanga bafite nk'ubushobozi buke. Cyane. Ariko kandi uyu mwana afite umuhamagaro ku bantu bo bafite ubushobozi. Senti nshasha ndibaza ko dorari 1000 zibonetse piano yoboneka. Jewe ko mzumva ndingingira abantu by'ukuri batuye hijya no hino ku isi hose. Abantu bagomba gushigikira uyu mwana bakamugurira senti piano. Kuko numvise afite umuhamagaro wo kwigisha abandi bana bangana. Kandi numva ashaka kugera ku bintu byinshi, ariko imbogamizi afite imbogamizi yo kubura senti. None ga bavandimwe ba diaspora abatuye mu bihugu bigiye bitandukanye, turasaba ko mugomba kuzana amafaranga tugashigikira uyu mwana cyane agatera imbere, kubera ko muzoba mumufashije mu kumuzamura. Yego. Ya, mumuhaye piano mumufashije kugera ku rwego yumva ashaka kugeraho. Nico gituma dusaba abantu kugira ngo dushigikire uyu mwana, tumugurire piano, ibintu byose kugira ngo nawe azamure abandi bana bangana kandi nawe agere ku rwego ashaka kugeraho. Turabasaba bavandimwe, turabinginze, mugani wabavuga kubwa imbabazi z'Imana, abafite umutima wo gufasha mugomba kuza tugafasha uyu mwana. Nimero z'ababyeyi biwe turazifite. Mugomba nyine gushakisha ukundi twamutwerera umwana akagera ku rwego ashaka kugeraho. Murakoze. Murakoze cyane. Yeah. Nawe iyo ni inkunga ikomeye. Yeah. Hanyuma wenda nuko batari kuyibona inyuma ya kamera, hari abana bagenzi be benshi cyane baba bamukurikiye atose agiye. Ni ukuvuga ko baramukunda nawe arabakunda. Cyane. Si wa mwana wenda usanga yarataye urungano rwiwe ngo nuko afite yageze ku gatuti. Yego. Yageze ku gatuti ugasanga yataye ababo. Ahubwo nawe arifuza kubazamura nabo bagere ku rwego rwiwe. Hanyuma turi gusoza, buri wese yagenera message abantu badukurikiye tukagana ku musozo. Watangira wenda utanga message hanyuma nawe akaza kuvuga. Mu gusoza turashimira abantu bazakurikirana iki kiganiro cyacu. Turabashimiye by'ukuri, turasaba ko kubyo kubusabe twasabye ko bagomba kubikora tukazamura ubwami bw'Imana. Kandi mutibagije King Pasi, mugomba gukanda ahantu bazakanda harakenewe. Natwe ga muzaba mudufashije, tuzaba tumufashije kuzamuka. Kandi na komanteri irakenewe, muzamwishiraho mutubwire ibikenewe. Hanyuma rero turashimira abantu badukurikiranye bose. Turasaba ko vraiment mugomba gushigikira abana bafite tala cyangwa se umuntu uwo ari we wese ubifite donc gahunda impano yiwe, tugomba kumushigikira akagera ku rwego ashaka kugeraho. Kandi ndashimira uyu mupeti. Peti uzagera kure. Naramukunze cyane. Hejo yaradufashije mu materaniro, amateraniro agenda neza.